Rukara akaba avuka hano mu Gahunga Kabarashe, akaba mwene Bishingwe bya Sekidandi ya Mirenge kwa Ndagano ya Bugingo bwa Mwirehe kwa Ncambwenu kwa Kagara ka Nyirarucaba nyine rwa Gihanga, ngaho iwacu. Niho iwanyu. Amateka ye rero, icamuranga ni ubutwari. Yari afite imitwe y'abarwanyi, iyo ntuyizi? Iyo ndumva nanjye narayumvisheho. Hari indi ivuga ngo: "Mbe ntore mwe, kadukenyere dukomeze, imihigo irakomeje." Imihigo irakomeje. Uyizi se? Iyo nayo ndayizi. Hari izindi byinshi za polisi. Amateka, ibyo twumva ntiduterere iyo amateka, ibyo twe tutari duhari batubwira, tukamenya, tukunguka byinshi mu mateka amwe yabayeho kera, yaranze bamwe mu bantu ba kera, na n'ubu akivugwa kuri uyu munsi. Inkuru ya Rukara rwa Bishingwe ni imwe mu zamamaye cyane muri iki gihe kubera imico y'uyu mugabo yageze n'aho imutera guhitana umuzungu. Bamwe hari ababifata nk'igitekerezo gisanzwe, ariko nyamara bivugwa ko iyi nkuru ari impamo. Kwica umuzungu kwa Rukara niho havuye inkuru y'uko Rukara rwa Bishingwe yakoze ibara agahitana umuzungu. Kuva ubwo mu gace yabikoreyemo, muba muvuga mu bari bamuzi, aho yari atuye, iyo uhageze usanga haramwitiriwe, usanga bahita kwa Rukara rwa Bishingwe. Wababaza uti: "Rukara rwa Bishingwe wuhe?" Bakakubwira bati: "Umwe wishe umuzungu." Uyu mugabo yabayeho ku ngoma ya Yuhi wa gatanu Musinga, umwami wategetse u Rwanda hagati y'umwaka w'1895 n'1931, hakurikijwe igenekereza ry'urutonde rw'abami bategetse u Rwanda rya Padiri Alegisi Kagame. Rukara afite benshi bamukomokaho mu nzu y'Abarashi. Benshi muri aba bakaba batuye mu karere ka Burera, mu murenge wa Gahunga ho mu ntara y'Amajyaruguru, aho bakunze kwita mu Gahunga k'Abarashi. Inkuru mbarirano mu Kinyarwanda bavuga ko ituba. Aha niho twerekeje tujya kureba umwe mu buzukuru b'uyu mugabo kugira ngo tuganire, atubwire byinshi kuri sekuru. Hari ku gicamunsi, atuye mu karere ka Burera aho bita mu Gahunga. Mpagera yaranyakiriye, ampa agatebe ndicara turaganira. Uyu mugabo afite imyaka 56 yose. Iyo muganira akubwira ko nawe atazi mu by'ukuri niba ari uwa kangahe mu buzukuru ba Rukara rwa Bishingwe. Muraho neza, muri amahoro? Yego, iteka ryose. Uraho, uraho, yego. Muraho, muraho, Yezu akuzwe. Iteka. Murakomeye? Turakomeye. Muri abahe? Njye ni umunyamakuru. Mwicare. Aha yatangiye adusobanurira Rukara rwa Bishingwe ari we sekuru, uwo yari we mu by'ukuri. Rukara rwa Bishingwe ni umugabo uvuka mu muryango w'Abarashi, akaba ari umucaba. Rero turi abacaba bo kwa Gihanga Ngoma Ijana. Nyirarucaba ni urwa Gihanga Ngoma Ijana, ngo baravuga ngo wahanze inka n'ingoma, inka n'ingoma. Ubwo Rukara akaba avuka hano mu Gahunga Kabarashe, akaba mwene Bishingwe bya Sekidandi ya Mirenge kwa Ndagano ya Bugingo bwa Mwirehe kwa Ncambwenu kwa Kagara ka Nyirarucaba nyine rwa Gihanga, ngaho iwacu. Niho iwanyu. Amateka ye rero, icamuranga ni ubutwari. Yari afite imitwe y'abarwanyi ku buryo aho rukomeye umwami yamutumaga akajya kuharwana kandi agatsinda. Umwami yamuhaye inka, igeze kumugororera inka 60 z'amashashi. Icyo gihe rero Rukara yavuye gutabara, ngira ngo ahagana i Bunyabungo. Kuri Rukara ni amateka maremare, kuko mu bivugo byavuga ko hari intana batatu. Intana batatu rero, abo batatu ni abantu ni ku rugamba abantu bakomeye nyine, bakomeye. Aha aratubwira isomo kuri wabo n'abato bakwiriye gukura kuri aya mateka ya Rukara rwa Bishingwe. Ngo bakwiriye gukuramo isomo ryo kudahara ababo, ikindi ngo bakanga n'agasuzuguro, kandi ngo ntibahere no hanze y'igihugu cyabo. Isomo bagombye bamukuraho ni ukudahara ababo. Urabona mu Rukara manuka kubita umuzungu icondo ry'ingabo, iyo Rukara b'ikigwa ari kuvuga ati ni kanaka bamukubise icondo, niwe babanje kumukubita icondo nyine aramwica. Ariko we yabyishyizeho arabyiyemeza, ni ubutwari bukomeye kwiyemeza. Yiyemeje ibyo byose, aravuga ati kandi muzankorere ku bana. Urumva kandi Rukara ikintu isomo abantu bamukuraho, yanze kugwa hanze y'igihugu, araza kandi yari azi ko bari kumushaka. Abagira impano bamwe nimuganira bazakubwira ko hari abo mu muryango bamwe byanze bikunze babakuriye babikomoraho, ariko hari n'abazakubwira ko ari bo bitangiriyeho bagatangirira abandi bo mu muryango. Uyu mugabo witwa Rwema, kuri we ngo nubwo atagize amahirwe yo kubonana na sekuru, ariko hari ibyo amukomoraho akurikije uko agenda aganira n'abavandimwe be. Kimwe muri byo ngo ni nk'uko mu gace atuyemo kuri ubu afite itorero rye, ndetse ngo yewe azi no gutera icumu kure hashoboka bigashoborwa na bake, dore ko ngo ibi nabyo ari impano ikomeye akomora kuri Rukara rwa Bishingwe. Ubu mfite itorero ryitwa Uruyenzi ryitiranwa n'umutwe we. Rukara yagiraga itorero ry'ikinimba ryabyinaga ibwami. Ku buhanzi rero bw'itorero rye, nanjye mfite itorero, ubwo kantu nakamukuyeho. Ikindi kandi ndi umusore muri za 86 na kangahe, nari umugabo utera icumu javero mu gihugu, nabaga mu ba mbere gutera umuhunda. Gusa nabwo wagerageza? Ubu nagerageza, ubu nawutera pe. Icyo gihe nawuteraga muri 48, ariko wenda ubu byaragabanyutse, natera nko muri mirongo, ndumva muri 40 nahatera. Uyu Rwema kandi ni umubyinnyi ukomeye w'itorero ry'igihugu Urukerereza. Muri byinshi twaganiriye mu kiganiro twagiranye, yasoje asaba abantu bamwe bagoreka amateka kubihagarika, ndetse ahera no mu yo mu muryango we akomokamo, nayo ngo rimwe na rimwe bajya bayagoreka bakayavuga uko atari. Ubu uri n'umuhanzi? Ndi umuhanzi. Gusa ufite indirimbo zingahe? Wasohoye album? Mfite indirimbo nyinshi cyane, ntabwo nazimenya umubare. Gereranya uvuge ati zishobora kuba zirenga nka 50 cyangwa 100. Ndi kubarura nabonye indirimbo 48 nizo nabonye mfite, ariko ubwo ndi kureba iz'ingenzi. Uratugeragereza utubwire kamwe wenda abantu bamenye ni akahe, ko abantu benshi babashije kumenya. Oya, uretse nkwereke, reka zifite hano. Uranazigendana? Ndaraziguha, urazitahana. Shyiramo kamwe twumve. Indirimbo imwe ugeze kuyumva, nayo iririmbiye muri 97 n'umunani, ivuga ngo turamarana tubeshera ubwoko. Turamarana tubesha ngo ubwoko tukabigira urwitwazo, kandi ari ishyari n'urwango n'iyinda nini turenze, nyamara turamarana. Iyo ntuyizi? Iyo ndumva nanjye narayumvisheho. Hari indi ivuga ngo mbe ntore mwe kadukenyere dukomeze, imihigo irakomeje. Imihigo irakomeje. Uyizi se? Iyo nayo ndayizi. Hari izindi nyinshi za polisi zirwanya ibiyobyabwenge, kurwanya ibiyobyabwenge, zibwira abashoferi uko bagomba kwitwara mu mihanda. Ni nyinshi, mfite indirimbo nyinshi. Urumva ko indirimbo zawe ni nyinshi, ariko ntabwo uramenya umubare wazo zose. Ariko abifuza kuzibona se bazazibona ryari? Urapanga gusohora album? Ubu ni indirimbo zanjye, nta ntuza, nta album ngira, kubera ko indirimbo zanjye nsa n'uririmba gahunda za leta. Bidashoboka rero kugira ngo nta n'amafaranga mfite yo kuzikoresha. Ahubwo indirimbo zanjye ziba ziri muri leta, muri za komisiyo z'ubwiyunge, muri za komisiyo ikigo cy'intore, naho no muri za MINAGRI gutyo, niho nkunda kuririmbira, nkabaha indirimbo bakazibika. Ariko hari ukuntu umuhanzi avuga ati: "Kugira ngo norohereze abafana banjye, reka indirimbo zose nzikubire hamwe, bakubite umuzingo wa album." We icyo kintu ujya ugitekereza, nubwo wenda kitarakorwa? Ntikirakorwa, ndagitekereza, ariko akavuga amikoro abaye make. Burya bisaba amafaranga, bisaba amafaranga kandi ntayo mfite. Hanyuma uwifuza wenda kuba yagufasha rero yakubona ati? Ushaka kumfasha, na ubu nimero za telefone mfite, telefone nk'uko tunanavuganye, nunyerekana kuri televiziyo uzambona, zambona. Uwashaka kumfasha yamfasha rwose, ntawe mbuze kandi mba ndi hano mu Gahunga. Kamera ije imbere, ushobora nawe kuba wakora amashusho y'indirimbo zawe rwose bikagenda neza. Rwose cyane pe. Iyo nyota urayifite? Mfite iyo nyota, ariko nkabura icyo nkora, kandi indirimbo zanjye abantu barazikunda kuko ziba zifite message, ziba zitambutsa message. Ngize amahirwe nkabona umuterankunga, twabikora abantu bakazibona. Hip hop urayizi? Iyo njyana n'umuhanzi kandi ukiri muri iki gihe, iyo njyana iri kugenda yamamara. Hip hop ndayumva, ndayizi. Indirimbo ya hip hop ukunda wenda y'umunyarwanda ni iyihe? Buriya rero hip hop, ziriya ndirimbo ndazumva, ariko njye buriya ntawe nashobora kuziririmba. Ariko nyine hari izo wumva nizo twifuza kumenya. Ni nk'iyi ujya wumva nawe ukumva nk'umuntu w'umuhanzi wo kuva kera kugeza ubu, umwuzukuru wa Rukara rwa Bishingwe, wumva nawe ukavuga ati: "Iyi ndirimbo pe, nanjye iyo nyumvishe mba numva ariyo." Ariko muri izo za hip hop ntabwo nzikunda, oya, ntabwo nzikunda. Nkunda ibintu nkunda imbyino n'indirimbo zindi, ariko nkunda cyane cyane imbyino. Ndashaka ko twigira muri uyu muziki w'ubu, kuko wumva radiyo, ntiwumva radiyo se? Imizika y'ubu. Ariko radiyo urayumva? Ndayumva rwose. Hari bari abahungu ba boy ba bo nindera boy, hari ba King James. Ni Boys, Dream Boys. Nawe na nuriya musore ntuza uherukana doge. Bulldog. Doge. Bari abahungu ntabwo njyana nabyo, ntabwo mbikunda cyane, ariko nyine byumva binyura amatwi. Nk'iyo wibuka wenda, reka twigire kuri King James, ndumva we umuzi cyane. Zabo nzi. None se kuki utazimenya ngo uzifate? Kubera nyine nta bushake ngira bwo kuzifata, nta bushake ngira bwo kuzifata izo ndirimbo, kuko ubona ntabwo ngana nazo. Ni iz'urubyiruko rw'ubu, ni iz'abana bagomba gukurikira. Buriya indirimbo zindi nk'iz'amakanyaga naziririmba, ariko iziriya ntabwo ngana nazo. Indirimbo ya Makanyaga ikugwa ku mutima ni iyi? Zose, indirimbo za Makanyaga zose, nta ndirimbo ya Makanyaga itaryoshye. Ariko hari imwe ibiruta izindi, wenda nk'iyo ufite radiyo ugiye gushyiramo uvuga ati: "Kamere kuri iyi ndayikunda cyane." Za indirimbo za Makanyaga zose zirako ziryoshye se. Zose zifate ko nzikunda. Nshatse inshuti. Inshuti zirananira. Iriya urayemera cyane? Wanyeretse urukundo rurambuye, n'indirimbo ze zose ni nziza. Undi utari Makanyaga rero ukunda n'indi? Izi ni nakundaga indirimbo z'impara. Nakundaga indirimbo z'impara. Buriya nkunda indirimbo za Masamba, nkunda indirimbo za bariya ba Tuyisenge. Ni benshi, barahari benshi nkunda, ndabakunda bose. Hanyuma rero twaganire byinshi. Na Knowless nawe uramuzi? Ko ndagakunda kariya kobwa, ikaririmba neza cyane. Akarimbo ka Knowless kari kukugwa ku mutima muri iyi minsi ni akahe se? Akaririmbo ka Knowless kari kugwa ku mutima? Niyo wareberaga muri telefone, buri wenda hari igihe uba udufitemo ukahita wibuka. Ariko ntabwo ndi kuzibuka amazina. Wanagacuranga tukakumva. Nagacuranga ntabwo nagacuranga ngo karyohe nk'uko abo akaririmba. Nyine ndakumva turahita tukamenya kubera ko wenda utari kwibuka izina. Umva nyakubahwa, urambabariye. Oya, mbwira niriga, nta kibazo, uranyibutsa numva. Reka ngusabe ubu mbabariye, izo ndirimbo ntabwo zo ndi kwibuka. Icyo wibuka ni abaziririmbye? Zikunda n'abaziririmbye, ariko ntazo ndi kwibuka. Hari abantu badukurikiye muri kano kanya, hari byinshi twaganiriye. Uri umuntu ukuze, uri umuntu wabashije nawe kwiyubaka, urumva ko uri n'umuhanzi ufite indirimbo zirenga 48 zizamuka. Hari ubutumwa watanga ku muntu ugukurikiye, wabashije kukumva ndetse wanishimiye iki kiganiro twagiranye dusoza? Abadukurikiye nabasaba kwita ku mateka yacu, kandi arimo bamwe bayagoreka, baje baze tuyabahe neza. Amateka ari iwacu, tuyabahe bateye kuyagoreka. Ndashaka kuvuga nk'ahantu hari filime bakinnye, urayibona, ya Rukara rwa Bishingwe, bashyizemo abantu bango ni bamanuka babibikuri. Biriya filime berekana ngo mugabo derega ngo akabarashi, berekana mu misozi y'inkangu hariya, ntabwo ari mu Gahunga, ni hano uri. Hano turi. Ndagira rero ngo bateye kuzongera bateye kujya bashatse no gukina filime bajya tukabunganira ko turahari, aho kugira ngo babikine zagara zagara. Nkaba rero nabwira batwumva nyine ko turi abarashi, turabashi kandi batagira amahane, turi abantu beza cyane. Hari bamwe badukeka uko twaba turi abantu b'ibyigomeke. Oya, ni ukutubeshera. Turi abantu b'abagabo bazima batanga amakuru nta kiguzi, basabana, babana n'abandi. Ubu mba muri Ballet National, ndi umubyinnyi wa Ballet National Urukerereza. Uranabyina? Ya, turahurira ni Kigali ndimo kubyina. Nuko igihe kimwe uzaza ngo wenda ugarutse nakuvugiriza urusengo ukarwumva. Urusengo uraruzi? Ningaruka uzamfasha rwose, ibyo byose tubigereho kandi tubyumve. Fasha. Nkaba rero mbwira abantu bari kunyumva ko iwacu amarembo arafunguye kwa Rukara rwa Bishingwe. Nkaba ndi ndagije Imana, cyakoze agasingizo nkaba ndi Rwema, niryo banyise hano muri famille. Kaba impama rugamba ruya rwa byuma, nkaba imfizi nisha urugamba. Ahubwo rero. Guma guma.